Ikaze kuri ABG Dumba TV. Kubadukurikira mwese tubanje kubasuhuza kandi tubibutsa gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo ibiganiro byose dukora ntihazajye hagira ikibacika. Murakaza neza rero kuri iyi channel, nk'uko bisanzwe muri kumwe na ABG Dumba TV. Ubagezaho kino kiganiro ni Habiyaremye Jean de Dieu, nkaba mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi rero tuje tuvuga ku gisiga cy'urwararebe kimennye inda. Igisiga cy'urwararebe, hari abagabo bakundaga guhiga mu ishyamba ryari rinini cyane, iryo shyamba rikaba ryarabamo igisiga cyitwaga. Noneho umunsi umwe icyo gisiga kizinduka kujya guhiga, maze kirakataza kizenguruka ishyamba ryose umunsi wose, kiza ugera mu masaha akuze ntacyabona. Ubwo rero uwo munsi uhuriyemo nuko abahigi nabo bari bagiye guhiga imitego. Mu gutega imitego, iki gisiga cyari gifite abana bane. Mu kugira abana bane, cyaje kwisanga abana cyasize mu rugo, kuko bari batangiye nabo kumenya kuba basiga guhiga, nabo bahise bafata inzira, nabo baravuga ati mama ubwo agiye, reka natwe turebe ko twatangira kujya gushaka kwirwanaho tugashaka umuhigo. Nabo bava mu cyari baraguruka bajya guhiga. Baragenda ngo bagere hasi, kwa kutamenyera iby'isi yo hanze, bari bataramenyera mbese gucakura bwo kumenya ngo ni umutego, babashwe mu mutego. Bamaze gufatwa mu mutego, bananirwa kuwikuramo. Abahigi nabo barabacakiye, bamaze kubacakira bakubita mu dufuka barikorera. Iki gisiga rero kigejeje mu masaha ajya kwegera ku mugoroba, kikaba cyabuze umuhigo pe, cyaburaniwe neza neza. Gisa n'icyitambikisha gato, kirabukwa hasi, abantu barimo bagenda bikoreye. Kiribwira kiti aka kanya noneho nizere ko ibintu bigenze neza. Imana ishimwe rwose, byanze bikunze mbonye umuhigo, reka ntatake vuba. Nuko kirabakurikirana noneho kiri hejuru, kigenda kibareba neza, bahinguka, barenga gihinguka, barenga gihinguka. Nyuma y'igihe gito kiba kirabashyikiriye, hanyuma gitangira no kwigira hasi kugira ngo kibone uko giterura imitwaro bari bikoreye kibambure. Hashize akanya gato kiribwira kiti iki nicyo gihe cyo kwataka. Ariko kigeze imbere basa naho bigiye mu biti, kibura ukuntu cyataka neza, kirabareka batangira ku musozi, kuzamuka umusozi. Mu gihe bazamukaga umusozi rero, cya gisiga kibura neza uburyo kijya kubatangira imbere, maze kiza cyababa, kigira gutya kiraha agatwaro ka mbere, gitikura urwara, kirahwanya, amaraso aravirirana. Nuko kirirukankana kiragenda kimanika mu giti cyari hafi aho. No ku wa kabiri kibigenza uko, kiragenda kimanika mu giti. No ku wa gatatu kibigenza uko, kiragenda kimanika mu giti. No ku wa kane kiramwambura nawe, kiragenda kimanika mu giti. Ubwo rero kera kabaye, abahigi nabo baratandukana, barirukanka bakwira imitwaro, barahunga. Bageze iwabo bukeye bwaho, umuhigi umwe wari uzi wajya ukunda kunyura kuri icyo cyari icyo gisiga harimo ibyana, aza kuhatemberera. Ahageze asanga umunuko, naho kumbi cya gisiga cyari kiyikiye abana bacyo. Nuko agaruka nk'umuntu uje kubara inkuru, avuga ati muzi ko cya gisiga bita Rwara, ati gishobora kuba aricyo cyishe. Bya byaha twari dutwaye kandi bikaba byari byacyo. Nuko rero barumirwa, birabatangaza cyane cyane, baravuga bati: "Burya tuzi ko igisiga cy'urwara rurerure kimennye inda." Nuko babifata uko, bakajya bavuga igisiga cy'urwara kimennye inda, bashaka nyine kuvuga ko cyihemukiye kikikora mu nda. Nuko rero uyu munsi wa none reka tugarukirize hano igitekerezo twabagezagaho cy'uko icyo gisiga cy'urwara rurerure nacyo cyabashije kwimena inda, kizize kutagirira impuhwe ibindi. Ngaho nguko rero, reka tubasezereho. Ku bantu batarakora subscribe, twizere ko rwose iki cyaba ari cyo gihe. Tuguhaye akanya gato ngo umanuke hepfo ukore sub, ukore like, share na comment, kugira ngo video zose dukora zijye zibasha kukugeraho ku gihe. Icyo rero cyari igitekerezo twabandikiye dukurikije ko wenda bajya baca umugani bavuga bati: "Igisiga cy'urwara rurerure kimennye." Murakoze rero, Imana ibahe umugisha. Mukaba mwari muri kumwe na Habiyaremye Jean de Dieu kuri channel Habi Did Nduba TV.